babwiza ari bo bahindutse abahangana imbere y'abana beretse inzira ijya mu ijuru, imbere y'abana beretse ubutumwa bwiza babwiye ngo mucaha mucaha. Ugasanga ibyo twavuze naje gucukumbura asanga mwarimu unyigishiriza umwana mu kibuga cy'imirwano ukipfumbata mbese ukifata nk'aho nta mirwano ihari kandi ihari ni ikibazo gikomeye. Dukwiye kumenya ko turi ku rugamba, bameze nk'aho n'ubuzima bwabo butabareba n'imibereho y'abandi itabareba. Abo bantu rero mu by'ukuri bazira icyo bita nakwita kuta. Yesu ashimwe. Abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Uyu munsi dufite umugisha wo kwakira umukozi w'Imana Pastor Mutesi na madamu turamwakiriye, madamu wanjye. Tugiye gukora ikiganiro cyiza cyane kandi turasaba ko buri wese atega amatwi ko tugiye kunguka. Mbere yuko dutangira kansabe madamu asenga Imana. Reka dusenge. Mwami Imana turagushimye kubw'ubuntu n'imbabazi utugirira. Turagushima ko udukunda urukundo rwinshi. Turagushimira ukuntu twitaho, ukuntu turinda. Turagushima Mana kuko mu bibaho byose tugomba kugushima. Dufite umunezero mwinshi cyane rero nk'abana bawe, nk'abakozi bawe, kuba uduhuje gutya kugira ngo tukuvuge, tuvuge gukomera kwawe, tuvuge imbaraga zawe, tuvuge ibitangaza ukora. Mana tukuvuge kuko uwo kuvugwa ibigwi. Uri Imana iri hejuru ya byose, uri Imana ishobora byose, uri Imana idukunda urukundo rwinshi, uri Imana itwitaho, uri Imana iturinda. Imigambi yawe ni myiza kuri twe Mwami, icyubahiro kibi cyawe. Tugiye kuvuga rero Mwami ku byawe, kandi kuvuga ku byawe ntabwo bidutera isoni kubera ko uri Imana yacu twarakubonye. Twabonye gukora kwawe, twabonye imirimo yawe Mana, na n'uyu munsi turacyayibona, uracyakora, izina ryawe rishyirwe hejuru. Uyu mwanya rero tugiye kumara tuvuga ku byawe, utubere umwanya w'umugisha, kandi Mwami Yesu reka tugutumire uzubane natwe. Wavuze ko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe, uzaba uri hagati muri bo. Ngwino ube hagati muri twe Mwami, utuyobore, uyobore amagambo tuvuga. Mana tukubere ibikoresho, icyo ushaka ko ubwoko bwawe bwumva, aba ari cyo Mwami utuvugisha kugira ngo tuvuge ibyubaka ubugingo bwa benshi. Urakoze rero, tuguhaye ikaze hagati muri twe, twebwe duciye bugufi Mana, turiyoroheje cyane kugira ngo icyubahiro kibi cyawe ntabe ari twe. Rero reka twebwe tube ibikoresho, wowe uvuge, kandi izina ryawe Mwami rikomeze kwamamara, kuko niyo misiyo wadusigiye, kwamamaza ubutumwa bwawe, kuvuga Mana no kuvuga imirimo itangaza ukora. Ngaho rero icyubahiro kibi cyawe, reka duce bugufi Mana, ubundi tugutega amatwi, ndetse natwe dufashwe, ntitube abo kuvuga gusa ngo natwe biratureba. Reka Mwami imitima yacu yubakike, uduteze indi ntambwe, ibyo tugiye kuvuga Mana byaho dukora n'aho bidushyitsa, kandi bifashe bene Data batwumva n'abazatwumva mu mpande enye z'isi hose. Mwami izina ryawe rijeho kwamamara. Urakoze rero, ngaho icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen. Abakurikiye Kwizera Yesu TV mumenye kenshi ko Pastor Mutesi yigisha kuri iyi channel nk'uko yigisha no ku yandi ma channels yandi, ariko mwajyaga mumubona nyine yigishiriza hano mu Rwanda. Njye na madamu tutari hano, turi muri Amerika. Uyu munsi rero dufite amahirwe, twagira ubuntu bwo kuba twabashije kuba turi kumwe na Pastor Mutesi mbona nkubone. Nkaba ngira ngo musabe nubwo mu muzi abasuhuze, ahari se umuntu waba ari ubwa mbere yaba amubonye birashoboka, nubwo azwi cyane akaba yatubwira n'amazina ye kugira ngo umuntu umubonye ubwa mbere yenda abashe kumenya uwo ari we. Murakoze cyane, ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Amen. Nitwa Pasiteri Umutesi Marie Aime, ndi umubyeyi, mfite abana babiri. Ndashimira Imana, ndi umuvugabutumwa, ndi umukristo mu itorero rya Maranatha Mission Church hano mu Rwanda, Kigali, i Gikondo.
Amen. Imana duhana umugisha abantu bo kwizera Yesu TV, ndabaramukije cyane, ndabasuhuje, ndabakunda, abo tuziranye n'abo tutaziranye. Ni hano kubera kwagura ubwami bw'Imana. Amen. Nishimiye ababyeyi bampaye ikaze, nishimiye kubabona. Mushumba namwibukaga kera, mfite inda y'umwana wanjye wa kabiri, ngira ngo afite nk'amezi, ariko ngo umwana afite imyaka 13. Urumva rero, kuko umuntu amaso ku maso byari kera. Nishimiye kukubona, ndashimira Imana, kandi nubwo tutabonanaga amaso ku maso, nzi ko mwahagararanye nanjye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Narababonye atari ukuvuga ngo Yesu ashimwe gusa, n'umugati narawubuze. Ntabwo njya kubwira abantu rero ko Yesu hari aho yageraga agatanga imigati nk'amafi, naho yageraga agatanga ijambo, mvuga butumwa ryanyu. Rero rwose Imana ibahe umugisha mwahagararanye nanjye mu burwayi, kandi rwose mugerageza kuzirikana ko umukozi w'Imana urugendo yagenze aza kuvuga ubutumwa ashobora kubona amazi yo kunywa mu nzira. Cyangwa icyo Imana ikibahera umugisha, ndakibashimiye cyane. Si n'ibyo gusa, ubwami bw'Imana, ishyaka mufite ry'ubwami bw'Imana, Imana ibahera umugisha. Amen. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha, Pastor Mutesi. Reka nsabe na madamu nawe yibwira abakurikiye Kwizera Yesu TV. Ndabaramukije nanjye mu izina rya Yesu, ndabakunda, murabizi. Amen. Abadukurikira mwese turabakunda, kandi ni ukuri Imana ibahe umugisha. Dufite ishimwe ryinshi tutabona hari uko dusobanura ryo kuba twicaye aha ngaha. Cyari icyifuzo tumaranye iminsi, kubera ko twari kure, ariko kandi dukorana n'abakozi b'Imana hano mu Rwanda. Ubwo rero cyari icyifuzo cy'iminsi yose cyo kuba twaza tukicarana nabo, noneho imbone nkubone. Ubwo rero dufite ishimwe ko turi kumwe na Pastor Mutesi kugira ngo tubaganirize, kandi turizera ko muri bwishime, muri bunyurwe n'ibiganiro Imana igiye kutunyuzamo. Ubwo rero nagira ngo mbinyuze mu ishimwe, ndi gushima Imana ko yadushubuje, ikaturinda, ikatuyobora, tukaba turi hano kandi tuje mu buryo bwo gukora umurimo w'Imana, ngo dufatanye na bene Data. Twafatanyaga turi kure, ariko noneho tugiye gufatanya turi kumwe nabo. Ibyo rero ni ibintu byiza. Ubwo rero turanezerewe, tubahaye ikaze kuri Kwizera Yesu TV kugira ngo munyurwe n'ibiganiro byacu. Imana ibahe umugisha. Amen, amen. Urakoze cyane. Uyu munsi mu by'ukuri dufite amashimwe cyane kuba turi kuvugira ijambo ry'Imana cyangwa se ikiganiro nk'iki tugikorera hano mu gihugu cy'u Rwanda, igihugu dukomokamo cyacu. Ni umunezero mwinshi dufite, tukaba tubishimiye Imana. Amen. Ubwo ndagira ngo tuganire ku magambo ari bufasha abantu benshi ajyanye n'ubuzima muri rusange bw'abantu. Ubundi umuntu wese aba yifuza kunezerwa, umuntu wese aba yifuza guhora yumva atekanye mu mutima, afite ibyishimo, abayeho neza n'umuryango we, abayeho neza mu itorero asengeramo, abayeho neza mu gihugu abamo. Ariko hari igihe usanga hari ibibazo byagiye bivuka, ugasanga umuntu ntiyishimye cyangwa se umuntu afite ibibazo ibi n'ibi, bitewe n'uko hari icyabiteye. Icyo rero cyabiteye gituma umuntu yabasha kuba yumva atishimye, adatekanye, afite ibibazo ibi n'ibi. Mu by'ukuri tuzi yuko biba bivuye kuri Satani. Satani niwe mwanzi wacu, niwe mwanzi w'abantu, akaba n'umwanzi w'Imana. Abantu bamwe bashobora kuba batamenya kuri Satani uba wakoze ikintu kibi, iyo ugasanga bishyiramo abandi ko nabo babahemukiye. Ariko mu by'ukuri umwanzi mukuru burya ni Satani, ni nawe woshya abantu bagahemukira abandi. Ubundi abantu bose mu by'ukuri ni beza. Umuntu aba mubi bitewe n'uko Satani yabashije kumwinjiramo akamukoresha ibibi.
Uyo tugiye kureba uburyo twa hagana n'ibibazo duhura nabyo mu buzima. Hari ibibazo duhura nabyo n'umuntu ku giti cye burya. Umuntu ku giti cye ashobora kugira ikibazo nawe ubwe. Yego. Tuba ugasanga nawe ubwawe muri wowe harimo intambara utazi aho iva cyangwa se ukabona haza ariko nta mbaraga zo guhangana nayo ufite. Ukasanga umuntu asa nk'aho ahanganye nawe ubwe, umuntu agasa nk'aho mbese mu by'ukuri afite intambara ku giti cye. Hakaba hari intambara zishobora kuboneka mu miryango. Ugasanga mu bisaba imiryango hari n'ikibazo, nta mutekano, nta byishimo, ibyo nabyo bibaho. Cyangwa se ugasanga intambara ziri mu matorero yacu aho umuntu asengera, ugasanga harimo ikibazo, abantu ntibabanye neza kandi basengana. Bifata inzego nyinshi zitandukanye. Rero dufite umugisha wo kuba turi kumwe n'abakozi b'Imana gutya, ngo tumeze gutya. Tugiye kubaganiriza turebe uburyo twagira ubuzima bwiza, ubuzima burimo ibyishimo, burimo ibyiringiro, burimo umunezero, burimo gutekana mu mutima, burimo kubana neza n'abantu bose, kuko birakwiye ko abantu bose babana amahoro. Ubwo tugiye kureba niba nabo bidashoboka cyangwa se harimo ibibazo, tugiye kureba uburyo twakora ku buryo abantu bongera bakegerana, bakavuga rumwe, bagakundana, bagasabana, hanyuma ugasanga nyine koko twishimye. Rero ntizi ibyo mu ijambo ndagira ngo namwe mugihe icyo mubivugaho, ndetse koko mubona hari igihe umuntu agira ntiyishime bitewe nawe ubwe. Kuko nirinze kuvuga igihe kimwe ko umwanzi wa mbere w'umuntu ni Satani koko, ariko uyu muntu nawe ashobora kuba umwanzi we ubwe. Ugakora ikintu cyaguhemukira cyakugirira nabi mu buzima bwawe cyangwa mu bugingo bwawe, ari wowe ugikoze kandi wari gukora icyiza, ukiberaho neza, ukazabaho neza, ariko ugasanga hari igihe umuntu akoze ikintu nawe adashaka, atifuzaga, bisa nk'aho hari imbaraga ziri mu muntu zimurwanya ubwe. Yenda kubera aho ngaho umuntu ku giti cye yakora iki kugira ngo abe mu ntsinzi ya buri munsi, ubwe abashe kugira intsinzi, abashe kunesha muri we, kuko burya isoko y'ibyo byose ni umuntu ku giti cye. Iwawe muri wowe hatunganye n'ibindi bigenda byaguka byatungana. Baza Mutesi, hari icyo wadufasha? Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Murabajije muti mbese koko umuntu ashobora kubaho akabura ibyishimo bitewe nawe ubwe ku giti cye? Ibyo ngibyo ni ibintu bishoboka cyane. Nigeze mvuga ngo Imana izaduhanagura amarira twarize turijijwe, ariko ayo turira twiriza nitwo tugomba kuyihanagura. Umuntu igihe cyose tudafitanye ubusabane n'Imana, hari ikindi kintu tuba dufitanye nacyo ubusabane. Igihe cyose tudafitanye self communication n'Imana, hari ikindi kintu tuba dufitanye nacyo self communication. Kandi uburyo umuntu yegere icyo umuntu yegeranye nacyo nicyo asa nacyo, nicyo mujyanama we, nicyo kimuganiriza, nicyo kimubwira uko bigenda. Ni ukuvuga ngo rero umuntu wa mbere Satani akoresha mu kumbabaza ni njyewe ubwanjye, kandi umuntu wa mbere Imana ikoresha kugira ngo nishime ni njyewe ubwanjye. Kuko iyo ibyiza ibyishimo nshaka nibyo mbanza guha abantu, kandi nanone iyo mba ibyo mubabaro nanjye nsarura undi mubabaro. Umuntu rero ashobora kuba hatishimye kubera cya mbere Satani ashobora kugukoresha ni amahitamo. Amahitamo y'umuntu mu buzima bwe ashobora gutuma abaho atishimye, kandi nta wundi we yamuhitiye. Amahitamo mabi, uburyo duhitamo bwo kubaho, uburyo duhitamo bw'imibereho bw'ubuzima, uburyo duhitamo mu by'umwuka cyangwa iby'umubiri bushobora gutuma tubaho tubabaye, kandi nta wundi muterankunga wagaragaye ku buzima bwacu ari amahitamo yacu. Nubwo wenda nkiri mutoya mu by'Imana, ndashima Imana ko mbafite wenda muze kumuha akanya
ari nk'utubazo tujya tuncanga nanye nubashaka kubabaza nageza amahirwe cyane ndimo kugenda nkura noneho ni mubireba neza muzasanga mu gice kigeze ubuzima bw'umuntu hari gice Imana itagivogera kitwa amahitamo yego nubireba neza uzasanga Imana yagiye ivuga ngo mwana w'umuntu yakoretse kizi cyari cyo yarakweretse yego ibigira gutye icyo witeka gushaka nibi ariko yarabikweretse kize imbere yawe inzira ebyiri nikubwiye ku ngufu nuhitamo ingi nta kibazo Yesu ati mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinji urumva hari igice cy'amahitamo yacu Imana itagivogera kandi ubuzima bw'umuntu bugizwe n'amahitamo iyo rero Satani yarangije kukwi icaka kugira inshuti mukaba inshuti amahitamo yawe akunda gushingira ku mwuka utari uw'Imana kucyo mufitanye ubusabane Satani rero ushobora guhitamo akwereka ko ikintu ari umweru kumbi imbere kibitsemo umugambi mu rwego rwo kuzarangiza ejo hazaza hawe yego wamara kugihitamo rero bikarangira ubayihurira ugasanga nta wundi wakurishije ni wowe ubwawe nta waguhitemo ni wowe wihitiyemo ahantu hakubwiye ngo ujyayo ni wowe wavuze ngo ujyayo kubera iki hari ikintu wubatse ubusabane nacyo gituma ugira amahitamo mabi ubaho mu buzima bwo kurira kandi wirishije ako wenda ariko navuga ibintu byinshi Satani ajya akoresha tukarira kandi ari twe twaba twiriza ni byinshi cyane nuko udahitamo umwami Yesu ngo wakire agakiza ube mu buzima bw'abana b'Imana suko suko abana b'Imana tutarira ariko nubicunga neza uzasanga ibituriza ibintu bituriza biraturiza ariko nta mbaraga bifite kandi niyo turira amarira yacu agerageje gukurikirana yego rero igihe cyose uri kuririra ahantu Imana yakohereje biroroha ariko iyo uri kuririra aho wiyohereje birakomera yego amarira agerageje gukurikirana na amarira urira Imana ibizi ko ahantu uri yagushyize ryajambo rivuga ngo niyo ihe intege abarambiwe utibashije kamwongera imbaraga ibizi neza ahunaniriwe ko yahagushyize kabizi ko utibashirije ko yahagushyize ukaba ufite gikurikirana Imana ikavuga ati umwana wanjye arababaye arananiwe kuko n'ijambo riravuga ngo ijuru ni intebe yanjye isi ni intebe y'ibirenge byanjye muzanyubakira nzuki kandi nzaruhukira azaba ari hantuki ngo ariko uwo nita ni umukene ufite umutima umenetse ugahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye urumva iyo ukuruye neza uwo muntu ni umukene atari uwo ku mufuka wo mu bwami ahirwa abakene mu mitima yabo ku bwami bw'ijoro ari ubwabo urumva ni umuntu ukeneye Imana ni umutima umenetse ni ukumenekera Imana nzabakuramo umutima umeze nk'ibuye mbashyiremo umutima mushya uhindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye Pawulo ati mumare mu isi busuke bwanyu mutinya muhinda imishyitsi urumva ko uwo muntu ufite gikurikirana ni umuntu ufite Imana muri we ni umuntu ubitse ibintu by'Imana muri we ni umuntu ubitse ubwami bw'Imana muri we Imana ikurikirana ubwami bwayo igihe cyose uri mu muntu niyo yaba ari mu mukoki niyo yaba ari mu mwobo niyo yaba ari mu kirere mu ndege niyo yaba ari igare ari umunyonzi niyo bari gucukura mu birombe niyo yaba yicaye muri ofisi iyo ubwami bw'Imana buri muri we Imana iragukurikirana iyo rero ntabwo haga Imana igiye guturana itafite ubuturo kandi ni amahitamo yanjye kuyituzi wanjye no kutayihatuza ni ibintu umuntu ahitamo sinzi abari kutwumva ntabwo nzi ibyo wahisemo sinzi n'ibiri kukuriza ariko urebe neza ko amarira uri kurira utayafite mu ruhare iyo usanze uyafite mu ruhare uragenda ukabwira uwiteka uti nsanze ari njye wiriza ntabwo ari wowe wandejeje ahubwo ni njye wirijeje uhereye noneho mbara amahitamo mabi umanagura amarira kuko ndi umwana wawe igihe cyose umwana ahora imbere y'umubyeyi ngaho avuye mu mucanga ngaho avuye mu byondo ngaho avuye muri toilette ahantu hose avayo akaza kandura muhanagura nzi ko nubwo iki kiganiro kibayeho fita uwo Imana iri kuganiriza kandi mwereka ko agifita andi mahirwe yo kuba yakwikura mu marira yiteretse ndumva ari ako kantu gato navuga Imana ibaho umugire ibyo byose urakoze cyane Pastor amen yego nange ndagira icyo mvuga kubijyanye n'imibereho y'abantu kubaho abantu bishimye cyangwa batishimye mu by'ukuri ngiye ndavuga ku ntambara turwana nazo yego hari abantu mu by'ukuri babaho ubuzima bumeze nk'aho budamaraye niko navuga batazi ko bari mu rugamba icyo ni ikintu gikomeye cyane kubaho umuntu yabaho atazi ko
ari ku rugamba kandi aruriho atazi ko hari ingamba agomba gufata kugira ngo arwane. Hari abantu babaho badashaka kurwana kandi uturwanya we ari ku rugamba araturwanya. Noneho rero ugasanga abantu bameze nk'abari mu kintu nakwita nk'ubujiji, bakabaho mu bintu bisa nk'aho badamaraye kandi mu by'ukuri bafite umwanzi. Aho rero niho hahandi usanga umuntu afite ubuzima bubi kubera ko ibimurwanya we nta kintu akora nawe ngo abirwanye. Ni ukuvuga ngo iyo umwanzi aguteye wowe nta ushaka uburyo wirwanaho aragutsinda. Kandi yagutsinze urumva nyine imibereho yawe imera nabi. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo abantu banjye bazize kutamenya, bishwe no kutamenya. Ahangaha nshaka kuvuga ko mu by'ukuri hari abantu babayeho mu butamenya, batazi ubuzima bahagazemo ubwo ari bwo cyangwa se ibisabwa. Ibisabwa ugasanga abantu babayeho badatekereza ku mibereho yabo, mumaze kuvuga ikintu cyitwa amahitamo. Ugasanga umuntu abayeho mu by'ukuri atazi icyo yahitamo, atazi icyo yakora. Hari abantu bamwe bameze nk'aho batazi icyo gukora, niko navuga. Ariko birakwiye ko muri ubu buzima tubayeho abantu bamenya icyo gukora, batekereza bakamenya icyo gukora, ntibicare gusa. Kuko nta wundi uzabafatira ibyemezo, nta wundi uzabakorera, nta wundi uzabarwanira, bo ubwabo. Ubuzima bw'umuntu buri mu biganza bye. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwacu nitwe tubuyobora. Mubivuze neza cyane, ikintu cyitwa amahitamo burya ni ikintu gikomeye. Hari abantu bahitamo nabi nyine ibintu bikamera nabi, hari n'abahitamo neza ibintu bikamera neza. Noneho hari n'abantu bameze nk'aho bari hagataho, batagira icyo bahitamo, batagira n'icyo bareka. Akabaho ubuzima mu by'ukuri buza nk'aho ntacyo bwibaza. Noneho yahura n'ingorane, icyo gihe kuzivamo biranagora, kuko abayeho nk'umuntu udafite ikintu yibaza. Ariko nagira ngo mbabwire bene data ko tugomba kujya dufata umwanya wo kugira ibintu twibaza. Ukavuga uti nakora iki kugira ngo mve muri iyi situation, nakora iki kugira ngo ibibazo binyugarije mbivemo. Hakabaho umwanya wo gutekereza no gufata ingamba zo kugira ngo tuyobore ubuzima bwacu. Nk'uko Pastor Mutesi rero yabivuze, icya mbere kiyobora ubuzima bwacu neza ni ukugira Imana muri twebwe. Icyo ni cyo cya mbere, kuko iyo ufite Imana muri wowe irakuyobora, iguha n'ubwo bwenge noneho bwo gutekereza icyo wakora. Ikaguha ubwenge ukajya wicara ugatekereza, nkora iki kugira ngo ubuzima bwanjye buhe neza, cyangwa se nkora iki kugira ngo mbane n'abandi amahoro, cyangwa se mpabande amahoro, cyangwa se nanjye ngire amahoro, cyangwa se urugo rwanjye rugire amahoro, cyangwa se abana banjye bagire amahoro, cyangwa se mu itorero ndimo haba amahoro, mu gihugu ndimo haba amahoro, nakora iki? Hari abantu rero bicara bameze nk'aho n'ubuzima bwabo butabareba n'imibereho y'abandi itabareba. Abo bantu rero mu by'ukuri bazira icyo bita nakwita kutamenya. Ni ngombwa ko tumenya icyo twakora kugira ngo tugire amahoro, duhe n'abandi amahoro, abo tubana, abo dusenga, n'abo dukora, n'abo twigana. Mu mirimo yose ni ngombwa ko umuntu atekereza ngo nkore iki kugira ngo mbeho neza, cyangwa se ntume n'abandi babaho neza. Ikintu cyitwa gutekereza. Numva ni cyo nanjye ndavuga muri uyu mwanya. Urakoze cyane. Yego. Ndabona biryoshye, byumvikana kandi bifite akamaro ku muntu wese uri kumva ikiganiro dufite nonaha. Uvuga kuri ayo magambo, natangiye mvuga ko duhera ku muntu ku giti cye. Nkurikije ibyo turimo kuvuga, nk'uko mubivuze, mwagushije mwembi ku ijambo gutekereza amahitamo. Amahitamo ni ikintu gikomeye cyane. Amahitamo atumye ntekereza ikintu numva twavugaho, uburyo umuntu ashobora kuba umwanzi we wa mbere. Umuntu ashobora kwibera umwanzi we wa mbere, cyangwa se umuntu ashobora kwibera inshuti ye ya mbere bitewe n'amahitamo. Satani akenshi tujya tumutwerera ibyaha byose, ariko ushobora gusanga hari ibyaha Satani aba atanakoze, twebwe tuba twakoze ahubwo. Yego. Impamvu ni iyihe? Impamvu ni uko Satani ntabwo amenya ibyo dutekereza.
ubwishatse bamuhisha ibitekerezo utabivuze ntiyabimenye kuko ntabwo afite ubushobozi bwo gukora sondage ngo amenye icyo utekereza utakivuze burya muri Edeni nicyo yashoboje burya Eva kuko yabwiye ati ngo Imana we yabwiye ngo iki aperereza kuko yabuze aho ahera bavugana n'Imana ndamenya amera aho ibintu kuko dushobora kuba twaravuze kuva kera icyo cyabaye nuko ndabona neza rwose hari umunezoma burya ndamahaba burya badamu mwe mujye muba hafi yaba Eva banyu ubundi ngiye ndamata navuze inzoka iravuga nubwo Eva ati Imana ibyo yatubwiye nyine ngo tujye ku mbuto zose ariko ku giti tumenye icyo n'ikibi twe kuzaryaho Satani ngo nk'ikintu ndabisubiramo ati yavuze ko nitukiryaho no gupfa tuzapfa Satani ati gupfa ko ntimuzapfa rwose ibyo byo ntabwo biri mu byo atahubwo muri Imana yanze ko mumera ubwenge nk'ubwayo muri ubwenge nk'ubwayo naho gupfa ko nta ntimuzapfa ariko ko muva yamaze kumenya ibanga bafitanye n'Imana kuko atabasha gukora kumenya ibyo Eva atekereza cyangwa se n'icyo Imana yabwiye Adamu yagombye gucokoza Eva kugira ngo Eva avuge navuga Satani na nyina abone aho ahera burya ibyo byinshi tubikora mu by'ukuri Satani atanabyinjiramo kuko iyo dushaka amahitamo Satani ntabwo aba yakamenye ibyo turimo mu mitekerezo yacu ubwo rero uhisemo Satani abona neza ikintu uhisemo Satani acunga amaso yacu aho tuyaganisha iyo yabasha kuyabona ati arebye kiriya kintu akaba yahera aho ngaho nk'iyo mwagiranye ubusabane nabwo buryo ushobora kumenya neza buri kwerekeza cyangwa se iyo uvuze ndabyumvise none agahera aho ngaho dore Satani ahera afite aho ahera ariko hino mu itangiriro ryabyo mu mahitamo ni ahacu uburyo ubwo rero dutunganyije amahitamo yacu tukamenya guhitamo neza bavuze bati Imana yashyize imbere yacu guhitamo kumenya guhitamo icyiza n'ikibi biri imbere yacu duhitemo ubwo rero duhitemo icyiza yego Imana itekereza hagati imbere yanyu umuvumo umugisha n'umuvumo muhitemo tugomba guhitamo umugisha ubwo rero ibyo twavugaga mu by'ukuri dukwiye kugira amahitamo asobanutse amahitamo meza kuko iyo duhisemo neza Satani aba atsinzwe yego aba atsinzwe bityo nta nubwo biba bikibaye icyaha ahubwo bibaye gukiranuka bibaye umugisha bityo rero biturinda n'ibibazo byinshi kuri iyo ngingo rero yuko umuntu ashobora kuba umwanzi we ku giti cye cyangwa umuntu akaba inshuti ye ku giti inshuti ya mbere ye biduhaye kuba twatekereza noneho kuki bigira ingaruka tuvuge na ku ngo zacu ingo zacu buga Satani ikintu cya mbere kimuhangayikishije ni ingo famiye yego kuko n'ubundi muri Edeni buri kintu Satani yaje kwica akanabigeraho yaje gusenya urugo rwa Adamu na Eva kandi buriya koko yabigezeho kuko Imana ikintu yakoze institution ya mbere Imana yashyizeho cyangwa se uburyo bw'ubuyobozi Imana yashyizeho bw'ibanze ni urugo ni famiye Satani yari yabashije gusenya urugo aba yasenye n'itorero aba yasenye n'igihugu aba yasenye ibintu byinshi tugiye kuvuga rero ku cyitwa ingo twakora iki kugira ngo duhere ku mahitamo twavuze y'umuntu ku giti cye n'ukuntu umuntu abasha kuba inshuti ye nziza n'ukuntu umuntu ashobora kuba umwanzi we wa mbere nyine n'ubuzima bwe kandi bitewe n'amahitamo yabaye meza cyangwa mabi ibyo bintu byadufasha iki kugira ngo tubashe kubona igisubizo noneho ku ngo kugira ngo zibe kugira ibibazo nk'uko tubibona muri iki gihe twakora iki hari icyo nabivugaho mu by'ukuri ikibazo cy'ingo kirahangayikishije muri iyi minsi iyo turebye imibare y'ingo zisenyuka ariko
byari bikwiye ko abantu bicara bagatekereza. No kuvuga nabikomojeho mbere kugira igihe cyo gutekereza umuntu agafata umwanya agatekereza icyakorwa. Kuko kutabitekerezaho no kudashaka kubifatira ingamba no kudashaka kubikemura ni ikibazo. Ariko habayeho ingamba abantu bakabitekerezaho kandi bakabitekerezaho muri sense positive nziza yo gushaka kubaka kuruta gusenya. Umuntu akiyumvira akavuga ati nakora iki ngo ntasenye urugo rwanjye, nakora iki kugira ngo urugo rwanjye rudasenyuka. Kuko urugo nyine wenda duhere ku mugabo n'umugore nibo basenya nyine, bishobora guturuka kuri umwe, bishobora guturuka kuri bombi. Ubwo nyine hakabaho nyirabayazana. Ariko mu by'ukuri burya hari igihe n'umwe umwe yashaka gusenya undi nta akabibangamira ntatume byemera. Icyo gihe bimusaba imbaraga nyinshi n'ikintu cyitwa kwihangana. Rero iyo abantu babyibazagaho umuntu akavuga ati nzakora ibishoboka byose nihangane ariko urugo rwanjye ntabwo ruzasenyuka. Hari igihe b'amahire bombi bakaba bari kubitekerezaho wenda umwe atabibwira undi n'undi atabibwira undi. Icyo gihe biba ari amahirwe, umwe akumva ko ari we uri kwihangana n'undi akumva ko ari we uri kwihangana, ariko nyine bakihangana ntibasenye. Ni ukuvuga ngo rero iyo hatangiye kuza ibimenyetso by'ibibazo burya niho abantu baba bagomba no gufatiraho batekereza icyakorwa. Kuko iyo uretse ibibazo bigakura byanze bikunze birasenyuka. Ariko iyo ufatiye hafi bigitangira ukimara kubona ikimenyetso cy'uko Satani yatatse urugo rwawe, ukakibona umwuka w'Imana akakikwereka ko Satani yatatse urugo rwawe, ikintu ukora cya mbere ni ugusenga, ikindi ugasaba Imana ubwenge bwo kugira ngo uhagarike uwo mugambi mubi wa Satani. Noneho ikintu icyo gihe wavaza cya mbere ni ugusenga, ikindi ni ibiganiro n'uwo mwashakanye. Uko byamera kose ukamusaba ibiganiro. Iyo byanze ujya imbere y'Imana ugasenga ukabwira Imana uti sinshaka urugo rwanjye rusenyuka, kuko Imana dusenga irumva. Ariko ikintu cyitwa ibiganiro gikemura ibibazo. Njye nawe ikintu cyitwa ibiganiro mukaganira wakosheje nyine bikaboneka agaca bugufi agasaba imbabazi, icyo kintu kirafasha. Ariko iyo abantu bamaze kumva ko umwe atavugisha undi, undi nakumva atavugisha undi, burya biba byazambye. Ariko igihe cyose mugize amahirwe yo kuganira murubaka. Communication, ibiganiro hagati y'abashakanye ni byiza cyane, ibyo uvuze birumvikana. Kandi nta muntu ufite urukingo mu ngo zacu, ingo zacu ntabwo nawe rufite urukingo. Ingo zose ni atake cyangwa se umwanzi yibasira ingo zose. Ni ukuvuga ko ni intambara, mbese bombi bagomba kurwana. Ariko iyo ntekereje usanga burya kugira ngo babeho nka divorce igihe mbona bitariho umuntu umwe muri bo, ni bombi akenshi. Ok, reka nikwizimba ku ijambo wenda pasiteri Mutesi dufashe kuri iki kintu. Ndi kumwe n'abantu bakuru nditonda cyane iyo bari kuvuga abari ubwenge bari kumpa. Icyo navuga ni kimwe nk'uko mami yari abivuze, gusa wari uvuze uti ubonye urugo rwawe rwatatswe ubibona. Hari n'igihe ari wowe Satani akoresha, ari wowe yakoresheje, rero ntabyo wabona, kandi ibyo wamenya. Gusa icyo nabwira abantu, iyo tuvuga umuryango hari ukuntu abantu bavuga baseka, ukabona abantu bageze mu bisanzwe, niba hari intambara ikomeye cyane, ikomeye n'intambara iri kubera mu muryango. Kandi mu muryango tunabirebye neza niho soko y'ibintu byose biri muri iyi si. Rero Satani niho hantu agomba kurwanya cyane, kuko uyu muryango
nimureba neza abayobozi b'ibihugu bava mu muryango abashumba bava mu miryango abadokteri dufite bakomeye ku isi bavuye mu muryango abakinnyi b'imipira bava mu muryango abasirikare n'abapolisi ni mu muryango aba bantu b'ibihangage bose ni mu muryango abatumye isi bari kubungabunga umutekano w'isi ni mu muryango abari kurwanya corona bavuye mu muryango buri kintu umuntu wese ukomeye yavuye mu muryango urumva rero buri muntu wese uri kurwanya ibikorwa bya satani yavuye mu muryango satani rera bishoboye aza gusenya umuryango mu kivuga ngo muhuje urugwiro ngo murahuye ahita aza akavuga ati iyaba ari bampaye icumbi ry'akantu gato kuko nirutaga isaso ahantu hose umushyize arahaba satani fa kuba umwemereye niyo yakubwira ati wowe ujye ugenda ukundane n'umudamu wawe bwose mubyare mwororoke ariko byibuze nyemerera akantu gato unyemerere nigende nibere muri kuri kwizineri cyangwa kumbabura cyangwa kuziko ry'inkwi aho utekera njye wundeka abariho nibera gusa n'ujye uteka nzajya nshyiramo umunyu mwinshi cyangwa se nzajya muceri nzajya mutemesha cyangwa nzajya nshyiramo ayo mabuye nakukonye njye ndibera aho mucumbikiye naho ngagenda akaba rero ukajya usengera ibintu byose wajya guteka ntusenge kuko niho satani yatuye gutetse ibiryo buri munsi mugore n'umugabo uyu munyu muteka yamabuye muteka y'imiceri muteka agatangira yajya hepfiriya kwa mutesi agasanga mutesi arabiteka neza satani akamubwira ati ngwino nkujyane ahantu hari umudamu uteka neza arahepfo yazi wajye kunsura nateka kabiri akaharya rimwe kabiri gatatu bwa kane akaharara tagayisaso yagiye kumbabura honyine niho yagiye kwiturira yajya agera mu rugo akavuga ati byamusimbirye ugasanga yagiye muri hoteli ugasanga yagiye muri resitora aho yasanze agakobwa agateze ku muhanda bakajyana iwako kakamukarabya amazi ashyushye n'ibiki byose ntabura ahantu ajya yewe yajya no kwishuka yonyine akajya kwishuka ukajya usasa wasasa umugabo yaza kuryama yaba akigira gutya ngo atereko amashuka ariho ibiki kumutamesa byonyine satani akaba kubera iki ntiwasengeye ishuka ntiwasengeye igitanda ntiwasengeye icyuma urumva ari ibisanzwe niba warabonye umugabo ukaba warahekejwe n'imiryango urasezeranye wambaye impeta ebyiri ukumva ari ibisanzwe ukumva umukirisitu ntiwiba ntiwica ntusambana ukatuvuga uti genda kirwe nyamara akantu gato satani niko yagiye aturaho aravuga ati aka nzagasenyesha uyu muryango uko byagenda kose kandi wa muryango iyo dusomye ijambo ry'Imana tubwira ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi Imana yitunganije kera kugira ngo tuyigendereremo iyo ucunze neza rero usanga abantu bose ari abantu bakorana n'Imana ari abakozi b'Imana kera twe tuzi ko abakozi b'Imana ari abafite za Bibiliya ari nk'ababishopu bangabo bafite amanuza n'imisaraba ni bo bakozi b'Imana twari tuzi kumbi naje gucukumbura asanga mwarimu unyigishiriza umwana ni umukozi w'Imana kuko umwana ntiyamenya gusoma Bibiliya abyigishijwe nanjye afite uwamwigisha A B C D E F G noneho nza gusanga neza umukozi wo kwa muganga uvura ni umukozi w'Imana Imana iraza kukubwira ngukije ikirwara gikomeye none se nk'ubu ejo bundi bambaga bamuramo za fibrome nari maranye iminsi amasezerano buri munsi Imana imbwira nkurinze gukurwamo nyababyeyi nkurinze gukurwamo nyababyeyi ngukije uburwayi bwo mu nda kandi bose mu nda yanjye harimo ikihe kibazo ko ntaribwa ko ntagira gute nubwo yavugaga ngo irankijije ariko habayeho nuko dokiteri agira gute ajya mu nda yanjye akambaga akabivanamo mwumva ukuntu abantu bose bakorana n'Imana ari abakozi b'Imana abo bose bavuye mu muryango satani rero ahantu yashyize imbaraga ni mu muryango niho ari gusenya niho umwana avuka agakurana igikomere kuko ijambo nyina yamubwiye kuko yamutwise wenda umugabo yarayamukubise ikofe aranamuta urumva niho umwana avuka akavuka avuga ati nzamukubita nk'uko papa yakubise mama niho umwana akurira agakavuga ati nzasambana ko na mama nawe yasambanaga ndeba cyangwa papa yasambanaga ndeba ugasanga yaba igihugu yaba itorero ba bantu bose bazamutse kuko igitabo gikomeye umwana asoma mu mikurire ye ni papa na mama yego nicyo gitabo gikomeye umwana azamukana yewe gikomeye nigeze gutinya Imana nigeze kurara ahantu mu masengesho buracya numva nuzuye umwuka wo gusengera abana banjye ndasenga abana banjye cyane ngo ntahengere mu rugo nsanga umukobwa duturanye yashatse gufata umwana wanjye ku ngufu w'umuhungu ngo aramubwira ngo naze ngo mufungurire isute
undi ngo arayifungura ngo ahita mukingirana nkaramubwira ngamuhijana uramubwira ko bagomba kuryama umwana aramubwira ngo mama wanjye yahita byerekwa ngo mama wanjye arabyerekwa aravuga ngo nyina arabyerekwa urumva igitabo yasomye ni icyande ni icyanyina yasomye ko nyina yerekwa rero mu muryango mbabwiza ukuri iyaba Uwiteka yaratubabariye akaduha amaso tukareba ibintu biri kubera mu muryango tukagira izindi nama zirenze kuzo twafashe tugasenga kuko ugera kwa dokiteri ukomeye cyane ufite dokitora mu bintu runaka ugasanga urugo rurasenyutse wagera ku mushumba ugasanga urugo rurasenyutse wagera ku muntu ukomeye ufite amapeti ugasanga urugo rurasenyutse ugafatise ibiri mu ngo n'ibikigo kandi wafata uruhande n'uru ugasanga bose nta n'umwe waveba ahubwo ukabona sinzi akantu k'agacenga k'agakino kari gukinirwa hagati yabo k'ubugome n'ubutindi bwa satani uhora higa imiryango rero aravuze ati ingo zose ziratake nta rugo na rumwe ku isi rufite urukingo ingo zose zaratatswe bivuga ngo umuryango ni ikintu gikomeye abantu basenga mureke dusengere imiryango dusengere isigaye itarapfa itarasenyuka dusengere abuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi n'ubuvivure abo bakwe n'abakazana dusenge dukaze kuko mu muryango niho hatutumba ikintu ugasanga umuntu yaragikuranye yarakizamutse umuntu ari kuvuga ati sinkunda abagabo sinkunda abagore kubera ibintu yabonye akiri umwana ugasanga ubajije umuntu ngo isoni nde ngiye mu kintu cya mbere mu buzima yewe kinkomeretsa kumva umuntu ari kumbaza ngo uri mwene nde nicyo gikomere ngira mu buzima ko ntabwo nzi kubisobanura ubundi bwo ndasobanura ko ngo iki wahese wande wo kwana ko data atanjyanye wenda nambwira ati dore nyogo kurwaye n'uyu sokuru n'uyu naba none n'uburyo nazamutsemo ko ntamubonye nkikiye mu gituza ko ntamubonye dukina nk'umubyeyi umva ibyo musishaka n'umuntu bimbaza kuko bimbere igikomere urumva icyo kintu narakizamukanye ibyo rero niho wa mwana akura usanga ubaza umwana uti mama wawe ninde ati ntimukambaze mama byankoreye ndabizi se byagenze gusa ati mama yarambyanjugunya mu ishyamba mujye mubona ubuhamya ku mayutube mama yaranjugunye mama byagenze gutya papa yakoze ibi byagendekeye gutya ugasanga umuryango uyu muryango mureba niwo soko y'ibintu byose niwo soko w'abakomeye niwo soko yaboroheje kandi aba bose iyo tudacunze neza bazamukana igikomere cyane kubera ko shitani akubitira mu muryango agakubita agafuni ukivuka akagukubita akagukomeretsa ukazamukana umutwe uhenjutse ukazabaho umugore yakwegera yagukora ati se bita ati ndakwiyamye wa mudamu kubera ikintu cy'igikomere wazamukanye umugabo yakwegera ati gihe cyumpa amahoro cyangwa muntu w'isi ntanimere neza kubera iki ni ibintu wazamukanye rero uko umuryango ukura uko uzamuka usanga hari ibintu by'ibikomere tukura tukazamukana byaturutse hepfo mu muryango intambara zose mureba mbi ni iziri guhera mu muryango rero imana idufashe itugirire imbabazi idutabare nta kimba ngewe dore ko ngana uko rwose mwebwe muri bakuru ariko byarashobeye aho basenga n'abadasenga shitani yakubiseyo mu muryango abakomeye n'aboroje satani yakubiseyo abafite amafaranga n'abadafite n'urupfume satani yakubiseyo nujya kuvuga ngo abantu bapfa ubukire uzasanga n'abakene nabo basenga nujya kuvuga ngo nyasenge kuko ndi mpfubyi ntagize uwamarye ingendo uzasanga n'uwagiye na ba nyirasenge n'abandi bose bamuherekeje nawe yagezeho biranga nta kimwe kimwe washingiraho usibye gupfukama tugatabaza imana ikadutabara kuko ntaho wamenye ingo zose zirataka nk'uko ubivuze ni byiza cyane bisobanuye neza cyane ndabona biryoshye ibyo turi kuvuga ni ibintu bifite umumaro ku bantu bari kutwumva hanyuma reka tugere ku bakozi b'imana abakozi b'imana uko mubibona namwe mubona hari intambara ziri hagati yabo bamwe na bamwe nyinshi abakozi b'imana mubona ko bagirana amakimbirane tuvuge ari uko batasobanukiwe mubona biterwa n'iki kugira ngo wenda haboneke intambara hagati y'abakozi b'imana bagomba gutanga urugero ku bandi bantu bayobora mu itorero cyangwa se no hanze y'itorero basengeramo kuki nabo haboneka amwe ibibazo hagati y'abakozi b'imana
tubaza kugira ku mwanzuro nyuma tumara kuvuga ikindi ngingo imwe tuvuga mu kanya tushaka umuti w'ibi bintu byose ubuntu rero ndaza kuvuga ho nyuma abakozi b'Imana nayo nako turimo twakora iki kugira ngo haboneke itandukaniro nibura hagati yacu n'abo tuvuga ko atari abakozi b'Imana tube intangarugero mbese ariko n'abandi bose basabwa kuba intangarugero ariko none dufata iya mbere twiga nk'abakozi b'Imana hakurwa iki kugira ngo amakimbirane intambara hagati yacu ibintu birimo kavugamo n'inzangano yenda harimo kurwanyana harimo mashari harimo ibyo bintu byose biterwa n'iki twabirwanya gute ewe cyangwa icyo nanjye ngize amahirwe ndabareka nanjye mu kinsubize kuko ibyo maze kubona kandi ntatenze muri uyu murimo cyane byanteye ubwoba gusa akantu mba ntekereza burya abakozi b'Imana nanjye ndi satani nabarwanya kubera ko none se ko n'abantu barangije kugaragaza neza kumugaragara ko ari abantu barwanya ubwami bwa satani kandi rero uwo barwanya nawe ntabwo yica ntabwo yica nawe rero nawe arabarwanya barakubita gakubita ubwo rero uko byagenda kose batanarwanyijwe ntabwo babara abakozi b'Imana kuko ubwami bari kurwana nabwo ntabwo buri ko barwanya rero rwose mana nyagasani nabonye satani ari umugome ariko umuntu yigeze ambwira atari ko se kucyubura n'ibyago byinshi kuki satana kurwanya ndamubwira none se ko kigewe mu rwanda ntimujye mureka rwanya nanjye mba namurwanyije ya ubwo rero cyo nanjye rwose cyakora nyine ntabwo byakwiriye ko umukozi w'Imana senye undi mukozi w'Imana mugenzi we ntabwo byakwiriye ko bashwana ntabwo byarikwiye ko barwanyana kandi ari bo none se mwabonye abasirikare ku rugamba uzi ko niyo bafitanye akabazo iyo bigeze ku rugamba babishuti none kugira ngo babashe guhashya umwanzi aka rero ni kataba satana azaturangiza mbirutse kubona akantu ndakitegereza ngo utuntu twose turanyigisha mbona udusimba tubiri utu dusimba dufite amahembe turi kurwana niba ari impongo sinzi ukuntu batwita turi kurwana noneho hari n'akandi gasimba ka gatatu kari ku ruhande kari kutureba mbona ingwe iturutse hirya iri kuza yirukanka ka kandi katari kurwana karayitegereza kabagakojejemo karirukansa za zindi zikomeza kurwana ingwe irindi zizigeraho zikirwana ibifashe imwe muri zo irayishe indi ihita yirukanka ariko ubwo wasanga arishe n'ingwe igakurikira andi ikayica bivuga ngo kubera ko zari ziri kurwana ntabwo zamenya aho umwanzi aturutse z'ubwazo zararwanye umwanzi arinda zigera harazica yarangije kubona ibiri kuba yarigurukiye iranavuga iti ninjya gukiza nanjye aranyica iriya mwanzi kuko umunyamakenga yabonye bibije ariyo ntiyuhungira ntabwo yari iri mu mirwano urumva bivuze ngo abakozi b'Imana kuba turi ku rugamba rwo kurwana na satani no kumwambura abantu ari gutwara twakabaye inshuti n'ugeze icyapfa n'undi bakakirangiza kuko turi ku rugamba tukaba inshuti kuko nitutaba inshuti umwanzi aratwica araturangiza aturangize ko tutamenya ibyabaye n'icyo rero gituma usanga asanga mpanganye nawe agasanga mpanganye nawe umwe muri twe akabona mukinduye cyangwa twembe akadukindura kubera ko ntitwamenye ko yaje ahubwo twebwe twagiye mu byo turi gupfa tubirenze icyo dupfana nyamara kuba nitwa reka wenda kangakosora no kunavuga ngo turi abakozi b'Imana ngo tubivuga nabi twitwa abakozi kubw'umuhamagaro ariko turi abana b'Imana turi abana b'Imana bemeye umuhamagaro wo gukorana n'Imana rero ubu se umuhungu wawe ushinze iduka rikomeye cyane umuhungu wawe akarikoramo wageze ntiyajya avuga ati abakozi bo muri iri duka ariko urabizi ko ari umwana uri gukora kwa se wowe waba ubizi turi abakozi rero kubw'umuhamagaro ntimugire ngo turasabiriza cyangwa tugira gute oya turakora kuko twemereye umuhamagaro w'akazi Imana itanga rero nasabaga abantu b'Imana abakozi b'Imana dufatanyije uyu murimo buri muntu wese ni umukozi mu buryo bwe ko tutakomeza kugira ibintu dupfa cyane ahubwo tube inshuti tugire umurunga w'urukundo kugira ngo tuzamenye uko turwana n'umwanzi nibitaba ibyo azaturangiza ubundi icyo kora ntabwo bikwiriye nubwo ndi muto ariko navuga ko bidakwiriye kubona umuntu ufata bibiliya n'undi ufata bibiliya ngo babwirize ubutumwa bwiza ari bo bahindutse abahangana imbere y'abana beretse inzira ijya mu ijuru imbere y'abana beretse ubutumwa bwiza babwiye ngo mucaha mucaha
ugasanga ibyo twavuze ni twebwe tubisenye tumeze nk'umwana ubaka inzuzi ari umwana ubaka inzu nziza cyane akayubaka akayera mu gitondo arimo yihomagira gute ntuzitanashuka agahita yikubitamo ikiganza akabara gisenye nuko rero tubigenza iyo twubatse neza ibintu iminota itanu tukabisenya iyo hatabayeho ubumwe ikintu cya mbere mbona habaho ubumwe iyo umwe buhari turababarirana turaganira iyo communication mwavuze dialogue niyo habaho ibyo biganiro n'ubumwe no kumenya uko uruhande rwa mama pasteri ari urw'intege nkeya urwanjye ari urw'imbaraga nkahita ndumufatisha nawe ukamenya urwanjye rw'intege nkeya ukafatisha urwawe rw'imbaraga gutyo tukagira umurunga nkajya menya intege yawe ukamenya iyanjye nkamenya iyawe akaba ariyo ndwanaho norosa nawe ukarwana ku yanjye gutyo umwanzi ntiyazagufata ariko nyine ibyo bitabaye nyine ntakundi kujya aza akaroba umwe agakubita undi akaba arandobye kubera ko ntamenye ko aje ahubwo nakomeje kurwana nawe dupfa utuntu tw'ubusabusa tw'iby'isi bizashira ni byiza cyane umuntu wigeze kuvuga ngo niba hari ingabo zirwana nabi ingabo za Yesu abatata we twabonye ko ubundi abantu tuzi abo turi bo koko iyo ntabwo nabaye umusirikare simbizi cyane bya gisirikare ariko uko mbyumva iyo umwe mu basirikare ahuye n'ikibazo wenda bakamurasa bagenzi be baramufata bakamwirukankana bakajya kumuvuza niyo bamurashe umwe muri bo bamurashe agapfa abandi bafata umurambo bakamwirukankana kugira ngo umwanzi atazakubwira icyo ashaka ariko twebwe ingabo za Yesu iyo umwe akomeretse ahubwo abandi bavuga bati muze tugure nk'ireti si wa wundi twajyaga mwumva muze muri ukuntu byagenze noneho muri ukuntu bamurashe rero bikaba ikintu cy'igiparu bikaba ibintu by'ibyishimo kwa wa wundi yakomeretse uwaguye bati muze mubere rwose arambaraye hasi yaguye muze muri ibintu byawe hano ugasanga nyine twebwe ntabwo tuzi gufatanya no kumenya uko twabigenza mu rugamba turimo ko twabwiye kuba wa mugani nk'uko bivuze dusengera umugozi umwe tuzi umwanzi wacu uwo ari we dufatanya kugira ngo turwanye uwo mwanzi ikindi nk'uko nanone wabivuze Pastor Mutesi turi ku rugamba satani twamaze kudekarara ko tumurwanya ntabwo ari ibanga turi abantu twiyemeje kujya muri shandu batari kujya mu kibuga cy'imirwano kugira ngo turwanye satani rwose ubwo byabaje umuntu ari mu kibuga cy'imirwano akifata nk'aho atari ahantu hameze hitwa gutyo kuko aho ngaho hari imyanda igomba kuhagusanga byaza bikunze umwanzi we ntabwo aba yicaye ntugomba kwifata nk'aho utari mu ntambara ubwo kujya mu kibuga cy'imirwano ukipfumbata mbese ukifata nk'aho nta mirwano ihari kandi ihari ni ikibazo gikomeye dukwiye kumenya ko turi ku rugamba dukwiye kumenya ko dufite umwanzi umwe ntabwo abanzi dufite ari benshi n'umwanzi umwe ni satani tukamenya uburyo dushyira hamwe tukamurwanyiriza hamwe ntigeze ko hariho kurangara kwa bamwe muri twe harimo kutatekereza nk'uko bivuze ngo umuntu amenye neza uwo ari we kwimenya kumenya uwo uri we byagufasha kumenya n'umwanzi wawe uwo ari we ubwo rero aho ngaho dukwiye kubatekerezaho mu by'ukuri dukwiye kumenya ko dufite umwanzi tukitwara nk'abantu bazi ko dukwiye kuba nk'abasirikare nyakuri n'ugize ikibazo muri twebwe tukamenya uburyo twamufasha gusohoka mu kibazo ahuye nacyo kuko ntiyirwanije mu by'ukuri ahubwo aba yatsinzwe kubera ko umwanzi yamushije imbaraga aha n'aha icyo duvuze maze umutetsi ni ikintu cyiza ntabwo abantu twese dufite hari aho tugira hari puwe cyangwa se hari aho tuba abagira intege nke aha tukagira imbaraga nyinshi ntibihuza ku bantu twese ku bakirisitu twese ishobora kuba afite imbaraga nyinshi muri iki ariko mu kindi uzindusha dukwiye kugira dufashanya ntuseke undi ngo kuki aha ngaha we adafite imbaraga nyinshi burya nawe hari aho zifite yenda utazifite ubundi niba twarahamagawe hari icyo imana yahamagariye buri wese buriya hari imbaraga imana yakubonyemo cyangwa se yagushyizemo
byanze bikunze zidafitwe n'undi muri kumwe mu murimo aho ngaho bityo rero umuntu akwiye kwemera undi ko hari ikintu Imana yamushyiriye mu murimo ashobora kuba amurusha nubwo nta muntu ufite icyo umurusha ariko nawe afite igihe cyo kurusha utazi rero tugiye kumenya aho turi bo hanyuma tukamenya uburyo twitwara mbese muri uyu murimo twagiyemo mu gusoza reka tuvuge noneho mu bijyanye nuko tugomba kuba abaturage beza mu gihugu tukaba abakristu beza abakristu beza mu gihugu babyara abaturage beza b'igihugu ubaye umukristu mwiza waba uri umuturage mwiza mu gihugu tubaye abakristu beza benshi mu gihugu cyangwa se twese tukaba turi abaturage beza b'igihugu igihugu cyagira amahoro cyagira mbese haba umwuka mwiza mu gihugu hose bitewe n'ubukristu dufite turi gukoresha neza tukaba abakristu beza bityo tukaba turi abaturage beza b'igihugu twakora iki kugira ngo tube abaturage beza b'igihugu binyuze mu bukristu twakora iki icyo numva cya mbere cyatuyobora nk'uko mubivuga cyatuyobora kuba abakristu beza ni bibiliya iri ni ijambo ry'imana kandi ririmo imbaraga iri jambo ry'imana turikurikije tukakora ibyo ridusaba twaba abakristo beza twaba abaturage beza niko njye nabivuga kuko abantu benshi ntabwo basoma bibiliya abantu benshi ntabwo bazi amategeko y'imana buriya twubahirije amategeko y'imana twaba abakristo beza twaba abaturage beza iri jambo ry'imana rero ni ryo muyobozi mwiza ni ryo rituyobora inzira kuko ibiri mu ijambo ry'imana iby'ijambo ry'imana ridusaba nta mategeko abihana ni byiza ahubwo bituma tuba abakristo beza tukaba n'abaturage beza nk'uko mwabivugaga ntatinze kuba abakristo beza tukaba n'abaturage beza mu gihugu kandi baho umugisha ndajya kubiganira n'abantu tuvuga ukuntu ubutumwa bwiza tuvuga bwubakiye ku mashyiga atatu yego bwubakiye ku muryango kubakira ku gihugu n'itorero bivuga nk'inkono iyo bayiteretse ku mashyiga atatu ikuyeho rimwe iramenera ubutumwa bwiza rero budakundisha umuntu igihugu budakundisha umuntu umuryango ntabwo ari ubutumwa bwiza kuko ntabwo hakwigisha umuntu kristo kandi kristo kugira ngo abeho nawe yari yaraje aturuka mu muryango agaragaza ko avuye mu muryango nubwo hatabayeho ubushake bw'umugabo n'umugore ariko yari yaraje agaragaza agaciro k'umuryango aremera avukira mu muryango bajya ku gise arabyemera arabikora agaragaza uburyo umuryango ari ikintu gikomeye n'abaturuka buri kintu cyose rero ikintu navuga nigeze nsoma ijambo ry'imana nsanga ubu muri bibiliya mureba harimo tubyutse harimo turyamye harimo tugenda ubuzima bwacu bwose buri muri iki gitabo ubwo turi kuvugana n'abizera ijambo ry'imana kandi n'abandi bafite andi madini babarizwamo nta dini ryigisha umuntu kuba ikigande mu gihugu narasomye nsanga muri mwemera mukumvira ngo muzarya ibyiza byo mu gihugu ndavuga nawe kuzi ko kurya umugisha w'igihugu bisaba kuba wumviye igihugu wumviye amategeko y'igihugu niko ushobora kurya umugisha wo muri icyo gihugu none se ubundi ibintu imana idusezeranye nk'ubu niba imana imbwira iti nzakugira gutya nzakugira uyu n'uyu ibyo ntibizasohora bisohorere mu gihugu ariko muri cya gihugu nshobora kuba nubaha bibiri yimbwira ko nta buyobozi budaturuka ku mana kandi ibi ni byo nshaka kubwira abakristo kugira ngo tumenye duhuze ijambo ry'imana turihuze n'ubuzima tubamo buri munsi nta buyobozi buba budaturutse ku mana niba uri umukristo ukaba utazi amategeko y'igihugu ubu wenda mwebwe muri abanyamerika aha tugira umuganda buri wa gatandatu bikaba itegeko ahangaha tugira mitiweli umuntu wese bikaba itegeko atanga mitiweli kandi urebe iyo atayitanze akora impanuka ugasanga mu rusengero dutanze ibihumbi 600 kandi twakabaye turishye 60 kwa muganga ya 540 agakora ikindi gikorwa cy'ubutabazi runaka
ugasanga uyu muntu ntashaka kumva aha muri iki gihugu cy'u Rwanda twishyura umutekano kuko usanga dufite abantu barari rondo barara bagenda agenda nubwo nibingwa ari ijana hashobora kwibwa inga icumi ariko 90 zigasigana urumva aha muri iki gihugu twishyura isuku kubera ko isi igenda iba ntoya usanga tugeze ku rwego n'umuntu agukorera isuku ukaba wamwishyura kuko dufite aho tumena ibishingwe dufite aho tumena imyanda hari ahabugenewe bigomba kujya ugasanga umuntu aricaye ni ukuri afite bibiliya pe n'igitabo cy'indirimbo ni n'umuntu ukomeye cyane aranaririmba indirimbo zose ariko ntiwamubaza w'umugando wera ntiwamubaza mitiwere ntiwamubaza umusoro wa leta na Yesu ari Yesu yatanze umusoro aratubwira ngo ibya Kayizari mubihereze Kayizari ugasanga rero kandi uramubwira uri umushumba akwitwayo none se iyo udakunda igihugu ngiye kubivuga ntushobora kubona amasezerano Imana yagusezeranyije ngo asohore igihe cyose udakunda igihugu kuko bisaba gukunda igihugu urashoboka kuri mu cy'u Rwanda uri no mu kindi uri kutwumvura dukurikiranye ariko se amabwiriza y'igihugu urimo kuko waba uyazi iyo ukunze igihugu uragisengera ugasengera impande nke zacyo ugasengera abayobozi bacyo ugasengera imyigishirize ugasengera abacuruzi ibintu byose ugasengera iterambere kandi nongere mbaho ubuhamya ibi bintu iyo usenze nubwo usengera atabimenye igihe kiragera ukazaba mu bintu wasengeye nubwo wasengeye utabizi ko wabisengeye ariko igihe kiragera ukaba mu bisubizo by'amasengesho wasengeye rero kuba umukristo mwiza ukaba n'umuturage mwiza twabihuza twahuza bibiliya n'ubuzima tukumvira igihugu kuko igihugu gihera kuri jyewe reka igihugu ari ukuntu umuntu aza akavuga ngo ibyo ngo ni ibyanyu ngo mujye mugenda mu bikorwa bande igihugu gihera kuri wowe umuryango uhera kuri wowe itorero rihera kuri wowe iyo ugiye kubibara uhereye ku bandi bantu ucuritse ibintu kuko ni wowe muntu wa mbere ku isi ukomeye numenya ko ukomeye nibwo uzakomeza n'abandi ubakomere n'amashyi kuko ibyo ushaka ko bakugirira ngo ubanza kubikorera abandi niba ushaka kuba umuntu ukomeye uzabanza ureba abandi nk'abakomeye niba ushaka kubaha uzubaha abandi kuko uburyohe bw'ikintu ubumenya icyo wakoze iyo kikugarukiye nibwo umenya ko ibintu biryoshye rero umuturage mwiza umukristo mwiza ni ibintu bishoboka ariko igihe abaturage bakunze igihugu cyabo bakakirwanira igihugu ni impano y'Imana ni impano Imana ibiguhaye iyi Imana iguhaye igihugu ikakikwicazamo ubu ni mwicaye muri Amerika mugomba kugeza igihe mukajya musengera Amerika mukayisabira umugisha kuko ibitsa abanyarwanda benshi bakagira umugisha mugasengera igihugu cyanyu kibitsa abuzukuru n'abuzukuruza n'abatwebwe turimo kuko kibitse abantu benshi urumva rero iyo uri umukristo udashobora kuzirikana igihugu ngusengera igihugu ngo umenye igihugu urwanye umwuka wose ushobora kwinjira ugasenga igihugu igihugu kirimo umwana wawe kirimo abakwe bawe kirimo abakaza kirimo bya bikorwa ushaka yama business ushaka ni mu gihugu yaba modoka uzayatwarira mu gihugu umugabo mwiza ni mu gihugu umugore mwiza ni mu gihugu iyo utari kubitekereza ntushobora kuba umukristo mwiza ngo ube n'umuturage mwiza ni wa mukristo wirirwa yiryamiye usohoka ariko agiye mu materaniro ibyo bintu ugasanga nta kindi kintu ashaka kumva nyamara igihugu ni njyewe Imana niza gukora igitangaza gikomeye izagikorera agiye kugira ngo n'abandi bakirebereho bavuge bati dushimiye Imana twabonye umunyarwanda wakoze ibinini twabonye umuntu uze mu Burundi wakoze ibinini twabonye umunyamerika wakoze ibinini ugasanga Imana yahindura amateka y'igihugu ihereye kuri wowe kubwo urukundo wakunze igihugu twaba abakristo beza tukaba n'abaturage beza icyo kirashoboka Amen amen. Amina. Kandi tubaye abakristo beza. Twaba tubaye n'abaturage beza. Yego. Tubaye abaturage beza. Twaba tworohereje n'abategetsi bacu, abayobozi bacu. Yego. Twaba tubafashije mu kazi mu nshingano zabo. Abajura baba bake. Abicana ntibabeho, ntibaboneke mu gihugu. Nabajura ntibaboneke mu gihugu abantu mbese bateze umutekano mu kintu ntibaboneke mu gihugu kubera ko tukabaye abakristo beza hari ukuntu igihugu cyagira umwuka mwiza bitewe n'uko abakristo babaye benshi kandi bari mu nshingano zabo nk'abakristo neza bigatuma noneho tuba abaturage kuko beza igihugu kiragira ubuyobozi nabwo budafite ingorane nyinshi mu kazi kabo yego rero tuba abakristo beza bifitewe n'abaturage beza mu gusoza twavuga yuko umwanzuro w'ibi byose kugira ngo umuntu abe inshuti ye bwite kugira ngo ingo zacu zibane neza kugira ngo amatorero yacu cyangwa se abakozi b'imana babane neza
kugira ngo igihugu kigire abaturage beza nuko dukizwa neza tukaba Kristo beza bakijijwe neza bubaha amategeko y'Imana bakora ibyo Imana ishaka bityo n'igihugu kikabona ko dukoze ibyo gishaka kuko twabaye abaturage beza kuko abaturage beza biturutse ku Kristo bwiza dufite n'umugisha no ku gihugu. Amen. Ndagira ngo niba nta kindi yenda mwongeraho tusabe Pastor Mutesi asenge Imana. Murakoze cyane wenda mu kiganiro cy'ubutaha nzabaza bya bibazo bacako mu bitsi wabura mbese ikuzimu nihe mu ijoro nihe kumva bavuga ko mu ijoro ari ukurara mukareba hejuru ko nagenze mu ndege nkagera hejuru nkabona n'ubundi riracyameze nka ryari nabonaga ndi hasi si kuzimu ko hari abavuga ko bagenda bagashyira amagi ku nyanja ngo bakamanuka geografike inyereka ko munsi y'amazi hatari ibindi bintu kandi bamwe bambwira ko ngo basanze y'inganda ngo zikora imisatsi ngo mu mpinja urumva gihe n'ibibazo mba nifite bishanga ese wenda ko mbona ngo mugire ubwenge nk'ubw'inzoka ndashaka ko muzatubwira ubwenge bw'inzoka hema nihigira ubwenge kugira ngo ndebe icyo nayikuraho wenda ikindi wenda nasomye ijambo ry'Imana mbona ijambo umukiranutsi ryanditse muri Bibiliya inshuro nyinshi cyane makuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko uteka mukiza muri byose uvuge ko abakiranutsi bahiriwe ibintu byose ngasanga umukiranutsi ni untouchable nkavuga ngo umukiranutsi ni ende ese urugendo runganisha kuba umukiranutsi kwaba uzantwara imyaka ingari ariko nkarugeraho nanjye nkaba uyu muntu w'umukiranutsi ko mbona biryoshye wenda ikindi muzansobanurira ni irihe banga umuntu yakoresha ngo atinde mu murimo w'Imana cyangwa atinde mu gakiza adakojeje Imana isoni kuko jyewe mbazi kuva kera sinduvumo n'abavuga nabi sindumva iki n'iki kintu byamfasha kugira ngo ibintu nzabibemo neza nzarinde nanjye ngiriza imvi ngiri imvi ngiri imisatsi ibiri mbumukecuru rwose ariko nkiri inyangamugayo ni irihe banga ubwo rero ibyo mbaza hari n'undi wabibabaza ubundi nzagenda mbabaza utuntu n'utwo nshaka mu kiganiro cy'ubutaha turabaranditse ndashaka kubaza ibyo bibazo ariko by'umwihariko bakatubwira ikuzima hariho no mu ijoro hari tukabimenya neza cyane wenda mukanatubwira ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu ngo ari mu gashyamba k'Igetsemani ijambo ry'Imana ritubwira yuko ngo yateye intambwe ngo yigire imbere y'abato ngo yubama hasi ngo asaba cyane icyo giko avuga amagambo menshi cyane ko bigaragara ko nta muntu bari kumwe abavuga ibyo yavuze baba barabikuye kandi ko yari wenyine abantu bavuga ibintu yahavugiye muzadusobanura ahantu babiva. Okay, ubwo nyine tuzagenda tubimenya byanditswe byarabyahometswe n'Imana nta kibazo Imana iduhane umugisha tubazo mba nibaza nanjye mba nibonaye abo mbaza nk'uko namwe mujya mumbaza nanjye nabonye aho mbaza Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Hari inyisho nyinshi murabizi ko n'uyu mwaka uri kurangira cyacishaho ubuhanuzi bw'umwaka kuri Kwizera Yesu TV n'ubundi burahari rwose ushize Uwiteka yavuze ko agiye kwishakira impamvu ndashimira Imana abantu benshi bampaye feedback bambwira amakuru rwose kandi bashima n'Imana ko Imana yashatse impamvu hirya yo kureka kwirwanira no kugira gute n'ibyari bigoranye Imana ngo yashatse impamvu yashimwe naritambutsa ko Imana yavuganye natwe umwaka ujya kurangira kandi n'ubu igiye kongera ivuge nk'uko ihora ivuga ikamora ivuga. Data mu izina rya Yesu tugushimira miye icyubahiro ni cyawe ubereye mwiza bagutegereje bose ndetse n'ubugingo bwo gushaka kumugisha umuntu wese uzakurikira iki kiganiro bihereye kuri twebwe kandi iki kiganiro abo kigiye guhindura nziko bahera kuri twebwe irivuga butumwa uriherekeze niyo yaba ari umuntu umwe wadutumyeho imitima yacu yanezerwa kandi mu ijuru impundu zavuga uri umubyeyi wacu mwiza uhabwa icyubahiro uha umugisha kameramani natwe duha umugisha utugirire neza muri byose twambika imbaraga kugira ngo turusheho kwagura ubwami bwawe tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu. Amen. Amen.